Namahano yabaye mu rukerera rwo kuri wa gatandatu ubwo umuturage witwa Ndimubakunzi Jean Marie utuye mudugudu wa Shyanda akagari ka Bunyetongo murenge wa Muramaho mu karere ka Kayonza yasangaga umusaraba ku muryango w'inzu agahamagara abaturanyi barimo n'umuyobozi w'umudugudu bahagera bakamusaba kare ko uyu musaraba ukaza gukurwa inzego z'umutekano zihageze ngariko bakihava uyu muturage ahise awufata bagarutse basanga marawugendana yambaye ubusa hejuru atabasha n'uruvuga icyahise kibatera ubwoba n'urujijo nkuko umuyobozi w'uyu mudugudu wa Bunyetongo Mukakalisa Rachel abivuga. Yari yatembereye ku mugoroba atashye rero atashye ninjoro asanga umusaraba ku muryango wiwe aho yinjirira nyine ajyagana mu nzu noneho we yahise yihutira guhamagara irondo kuko bari kumwe nanjye twari turi kumwe ndetse nsubiye mu rugo ati nimuze murebe icyo mbo ibintu mbonye mu rugo ubwo basubira nayo nawe n'irondo nyine bagezeyo basanga umusaraba ngaho mu mbuga mu ku muryango ubwo baraza barambyutsa nk'umuyobozi w'umudugudu nyine njyayo ndareba nsanga ariko we yahise agobwa ururimi ako kanya niyongeye kuvuga nyine turawureba natwe ubwoba buratwica njye nagize n'ubwoba bukomeye mpita nsubira mu rugo ngira rero nimumerekeze nsubira mu rugo ibyo mbonye n'agahomamunwa ntago bisanzwe ariko dusiga tumuhe tuti n'ukora uwo musaraba ubwo twamaze kugenda rero ahita awufata ubwo nimba ari ibyamubwiye ngo awufate simbizi ahita awugendana mu gitondo mbyutse ngo njye kureba ko uwo musaraba ugihari wenda nsanga ntawuhari ubwo igihe turimo kubiganira nk'abaturage tubona turutse hirya mu wundi mudugudu awufite ubwo rero yari awufite nyine mu gitondo n'ubu yari akiwufite cyoza mu kanya abaturage bavuga ati reka tumwakire rero gukomeza kwirukankana umusaraba kuko yari yambaye n'ubusa hejuru ubwo rero umusaraba umwatse bawumurambitse iruhande araryamye amarozi nk'ayo ngayo nibwo bwa mbere tuyabonye n'ubwa kabiri kuko hari ubwa mbere nabwo twasanze ku muryango w'umuntu umusaraba ndetse n'umusaya w'umwana bavuga ngo n'uw'uruhinja wari warapfuye kera n'amafaranga ya kera y'ibiceri gusa twayobewe uwawuzanye ariko umusaraba urawo urabona ko ari umusaraba ushinguye ku irimbi ry'umuntu kandi mushyashya utaramara igihe kirekire ariko ntabwo twamenya ngo ni bande babizana natwe biba byatuyobeye muri make kuko ibi bintu n'ibyaduka birimo kuza vuba muri iyi minsi aho abantu babimukira batangiye kuza benshi benshi badasanzwe ubwo nitwamenya rero ngo bizanwa na bande tubifata nk'uburozi nyine burimo kwaduka twagerageje gushaka n'abasenga twababuze ngo turebe ko basenga. Iki kibazo cy'abantu bakora ibintu nk'ibi kikaba atari ubwa mbere cyumvikanye muri uyu murenge wa Murama dore ko no mu minsi ishize hari urugo babisanzeho igikomeje gutera impungenge abahatuye ngo nuko hataramenyekana uwababyishe inyuma. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV, mu murenge wa Murama mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Aba baturage bo mu miryango amateka agaragaza ko bari barasigajwe inyuma batujwe mu mudugudu wa Rwunga akagari ka Kabazungu mu murenge wa Musanze wa karere ka Musanze baravuga ko batewe impungenge n'amazu bubakiwe yabasaziyeho akaba agiye no kuzabagwaho dore ko nta n'ubundi bushobozi bafite bwo kuyisanira cyangwa se kuyubaka bundi bushya nuko cyubaka nabi reba ukuntu bacyubatse n'uwacyubatse na waseka kigize gutya imvura n'ukuzi kabiri tagura bimwe bikaritagurika ngira kubwo ba rero y'umuyaga rero y'umuyaga guze gwe ari nizoro nsanga imvura ikagwa ari ninzoro ngaga umuyaga guri guhiriza nkumva ahubwiri kuba ngo kakakakakaka nkavuga ati mana koko atundwaneho ati ntapfa n'abana ngo rwasa n'abana ngo basire ntuwendo turwaneho mana yanze koko wakagimana nti niweho ndi kwambaza gusa ati ndabindi ari mudugudu arahazi ari gitifu nawe barahazi ari n'umurenge nagwa gurazaga kugafotora mwababyeyi mwe ngaheruka bafotora bakavuga ngo barakubakira muri gari amezi gari imbere ngategereza ngahepfo ikibazo kizwi na ba mudugudu na ba gitifu b'imirenge bose barabiza imvura yiguye mbese ikagwa twumvaga inzu yigiye kuduhira imaho ubwo twageraho tugahaguruka tukicara twategereza imvura yahita tukabona kongera kuza kuryama igihe cy'imvura nawe nyine urabona imvura iguye imvura ikagwa birahomombagurikaga bikagwa hasi
abaturanye n'imiryango nabo baravuga ko batewe impungenge na y'amazu bagenzi babo batuye mu kuko ngari nko hanze bakaba basabira ko batabarwa ayo mazu atarabagwaho. Iyo uri mu muhanda ubaguru kureba ku buriri aharyama nyine nahacana se neza nabikomanyizo ntihomye nibiti bihagaze nabwo ni kimwe na kimwe. Aba bagize imiryango y'abamateka agaragaza ko bari barasigajwe inyuma batujwe muri aka gace barasaba ko bafashwa amazi ayo mazu batuyemo akaba yasanwa cyangwa se akubakwa bundi bushya dore ko ngo bahora biteguye ko isaha n'isaha ashobora kuzabagwaho kandi nta bushobozi bafite bwo kuyisanira cyangwa se kuyubaka bundi bushya. Kintu nabasaba ni kuko mana yanze koko umwagahoraho mwe mwagenda namwe mukandwanaho mukankorera ubuvugizi mana ahari iki gihangari kikahava. Ubuzima bwiza nanu kudukura mu muri nko muri aka kandara kikiraro mukadusira ahantu hazima oto kwiba gutabarwa n'ukuri kw'Imana muri guno mudugudu gwa bihinga. Yego ndabatwita yake mbabadukwe muri gano mazu bakagagira neza. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko mu mihigo y'akarere ndetse no kufatanya n'izindi nzego ngaba baturage nabo bari ku rutonde rw'abagomba kubakirwa vuba. Uyu ni Ramuri Janvier umuyobozi w'akarere ka Musanze. Ni nabo dufite muri profiling turi kurwana nabyo mu mihigo. Dufite abo turi gukorera muri iyi mihigo abantu 82 kuko nzi ko hari akabazungu ni nanu twashyize umwihariko ku bufatanye na polisi kugira ngo dufashe abantu bafite amazu ameze nabi ariko cyane cyane n'abadafite aho kuba kugira ngo tubashakire aho kuba. Uretse kuba iyi miryango y'abamateka agaragaza ko bari barasigajwe inyuma ivuga ko ihangayikishijwe n'amazu yabasaziyeho agiye no kuzabagwaho baranavuga ko n'imibereho yabo ijyanye no kubona ibibatunga nabyo ari urugamba rukomeye dore ko ubwabo bivugira ko batunzwe no gusabiriza bitewe no kutagira ubutaka bwo guhinga cyangwa se ikindi kintu bakuraho amaramuko. Imibereho yacu ni ukurya tuvuye kudedeba tuvuye gusabiririza bitsaye kare nta n'umutabo tuhagira ngo wumve kuko tuba twakubitaho na za mboga ngo dusireho za mboga. Gaston Nirembere, BTN TV. Kugeza uyu munsi dufite abanyeshuri 2,754 muri bo abanyarwanda ni 270 bonyine. Namunoza Rix ni umuyobozi w'urwunge rw'amashuri rwa Peyiza na LOE ishuri rituriye inkambi ya Mahama iherereye mu karere ka Kirihe ikaba inkambi ituwe n'impunzi zisaga 556 zituruka mu bihugu by'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibitumira ishuri hejuru ya 98% by'abanyeshuri ifite ari impunzi. Namunoza avuga ko mbere y'ukubakirwa n'umushinga ajya mbere ibyumba by'ishuri 24 n'ubwiherero ryari ryugarijwe n'ubucucike kuko wasangaga ishuri rimwe ryigama abana 250/125 igitondo abandi 25 bakiga ikigoroba. Agatangaza ko nubwo ibi byumba byubatswe byose bikabakaba 28 ubu icyumba kimwe kirimo kwigamo abana 150 ibituma gahunda ya leta yo kwiga umunsi wose ku munyeshuri itagerwaho ngo abana babe banafatira amafunguro ku ishuri. Kugeza uyu munsi abanyeshuri bo mu wa mbere P1 P2 turacyari muri double shift kubera ikibazo cy'ibyumba kuko mu wa mbere dufitemo ibyumba 14 biri double ubwo ni uvuga ko ni 28 mu kabiri nabwo nibyumba 14 bidabo ubwo nabyo ni 28 barakiga rero ingunge byi bamwe bagataha saa sita abandi bakazagaruka ikigoroba. Kugeza uyu munsi ntago bakiri benshi nkuko byari biri bushize ubu dufitemo mu cyumba kimwe mu yene yigiramo abana 150 125 mu gitondo 125 ikigoroba ijana na 50 urumva bine barariterina bamwe baje mu gitondo abandi bakaza ikigoroba. Akomeza avuga ko ibi bigira ingaruka ku myigire y'umwana kuko atiga amasaha agenwa ku munyeshuri bityo bikaba byamudindiza mu masomo. Agatangaza ko nibura hakenewe ibindi byumba 28 kugira ngo iki kibazo gikemuke. Ingaruka zirimo nta kwirere timetable ntagabasha kwiga yose amasaha yagahumye kwiga uko ari yose ntabwo yiga yose urumva ko nyine niba ayize mu gitondo kugeza saa sita agataha harandi masaha y'ikigoroba ni nko kubisikana. Uwize rero guhera mu gitondo kugeza nimugoroba urumva ntabwo babasha gufata amasomo yose amasaha ntagayiga yose uko yakabaye. Niyo mpamvu ubona leta nyine ivuga iti byiza ni uko twashyiraho cycle ya single shift umwana akiga guhera mu gitondo kugeza nimugoroba cyane ko n'amafunguro bafatira ku ishuri. Ngira ngo nkubwiye yuko igikenewe n'ubundi ni ibyumba by'amashuri kuko abarimu bo barahari bya byumba 28 nari nkubwiye biri mu 2022 birasaba ko nyine tubone ibindi 28 ba bana bakiga bari single shift ari single shift bakiga ingonga imwe.
Langira Bruno n'umuyobozi wa karere ka Kirehe yavuga ko ibi byumba byubatswe na Jambere byafashije kugabanya uyu mubare, gusa nanone kuba hakiri izindi mbogamizi iri shuri rigiye kubakirwa ibindi byumba 28 n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku munzi, agatangaza ko akira andi mashuri ari kubakwa muri aka karere kandi azakomeza gufasha mu gukemura bimwe mu bibazo bikigaragara mu burezi muri aka karere biterwa n'ubuke bw'ibikorwa remezo by'uburezi cyane cyane ibyumba by'amashuri ndetse n'intebe. Byadufashije kugira ngo bigabanye ubucucike bwa mu mashuri cyane cyane muri area mashuri 10 azengurutse inkambi ya Mahama, aho usanga ubucucike bwari buri hejuru, ariko ibyo byumba by'amashuri byadufashije kugira ngo ubucucike bugabanuke. Ahandi ni bijyanye n'amashuri y'imyuga, cyane cyane ko byagaragaye ko akenewe mu rwego rwo guha ubushobozi abo baturage bacu, ariko n'impunzi mu rwego rwo ku imyuga. Ubutuma turimo turubaka TVT 2, imwe ya Musaza imaze kuzura, twizera ko mu mwaka w'amasomo utaha bazatangira kuhigira. Hari n'indi TVT ya Bukora, ubu turi mu bikorwa byo kubaka kandi imirimo irarimbanyije. Izo TVT zombi zadufasha kugira ngo bahabe impunzi n'abaturage bacu biga imyuga. Ibarushimwe Biwoki Kevin Christian, BTM TV, mu karere ka Kirehe mu burasirazuba bw'u Rwanda.